Nimuhindukire niba mudashaka kwihana, aho uzaja urahazi. Muriko murata abagore banyu, mukagenda kwigira udusore tukiri duto, maze kwambara mugaca mwamba uducupa, agacupa mukicomeka mu gacupa, udushati mukambara twa dushati tw'abana, kandi ufite abana barindwi hariya mu kijiji, ukagenda ukavuga ngo uri umusore, ukagenda kuresha umukobwa akiri isugi, umubwira ko uri umusore. Yamara ibyo byose muri ko murakora, Imana yayibonesheje amaso ye abiri. Imana yabibonesheje amaso abiri. Nimuhindukire. Abagore, muri ko murata abana banyu n'abagabo banyu, mukiyambika utumini, mukiyambika utunuzanyu, udusengeri, amaguru ngayo hanze. Reka ndababwire, mukagenda ahantu batabazi, mukagenda kwigira abakobwa bakiri bato, bakiri amasugi, mukagenda kubesha ko mukiri bato naho muri abakecuru. Utaye umugabo wawe hariya n'abana barimwo bararira, ugiye gushaka uwundi hariya batakuzi. Nyamara ibyo muri ko murakora byanukiye Imana, byanukiye Imana. Nimuhindukire. Imana yo mu ijuru irimo irashaka ko muhindukira mukava mu byaha. Abakobwa, muri ko murataha ijoro, mugenda kare, mugataha saa 3 z'ijoro, mugataha saa 4 z'ijoro. Yamara ayo ntago ariyo masaha abakobwa bakwiye gutahira mu rugo. Ese wewe utaha ijoro uba wagiye he? Mbese uba wagiye ku kazi? Uba wagiye hehe? Uba uri kumwe na turiya dusore hariya turiko turagukubita inda, utundi turiko turakonka amabere, utundi turiko turagukurura iyo minwa, mukagenda mubesha ababyeyi banyu ngo muvuye kwa kanaka, naho muvuye ku giti, muvuye gusambana. Ejo bakazabona mufite inda, mutangiye amabere yanyu kuzabyimba buke, bukabyimba buke buke, ati: "Mwana wanjye, bakuroze." Naho ntago bakuroze, ufite inda. Wa munsi wagenda ugataha ijoro ni wo munsi bagutereyeho iyo nda. Ababyeyi bawe bagaca batangira guhangayika kubera kutumva. Ubusambanyi bubuzuyemwo, ubusambanyi burabuzuyemwo. Abasore namwe mugenda mudomeka kariya, mudomeka kariya, mudomeka hanze, ukaba uhafite abagore batandatu wateye inda. Ese ubwo ni ubuzima?